Ubundi chéri, mfitiye akabazo maranye iminsi. Akahise noneho ko nawe gasabye bihita bishira. Oya se, reka mbanze nkubaze. Ko mbona ubyuka buri munsi buri gitondo, ugenda buri gitondo ugataha nimugoroba, ukora akahe kazi? Wapi, harya chéri ntabwo nakubwiye? Basha. Reka nkubwire, wizanamo amajinya n'imihane. Nakubwiye ko nkora mu bijyanye n'amashanyarazi. Ngo iki? Nkora mu bijyanye n'amashanyarazi. Amashanyarazi se ntabwo utari ibikoresho ubisiga he? Ariko wa mudamu we, nawe ibyo umbwira ntabwo mbimenya. Ibikoresho mbisiga ku kazi. Ubisiga ku kazi? Ubisiga ku kazi se, reka mbanze nkubaze, burinda ubisiga ku kazi, ahangaha nta rugo ugira? Nta rugo ugira? Urugo ko rwo kubamo njye nawe ni urwo kubikamo ibikoresho. OK, reka nkureke, nta kibazo, meza amafaranga njye kwihahira. Iwi chéri wanjye we, nari nibagiwe kukubwira. Ibiki se kandi? Hari akantu kari mu cyumba cyanjye kapfuye ka prise, kankorere wewe umaze amafaranga njye guhaha. None se ubwo iyo prise nawe washaka abandi bayikora? Kandi uri umutekinisiye. Niba ndi umutekinisiye se amafaranga, eh? Oya. Njyewe nkorera ahandi, ntabwo nkorera mu rugo, nkorera abandi. Ese mu rugo nta mashanyarazi ahari? Ngwino nayo yakore. None se kanguha amafaranga, kanguha amafaranga tuba tubiganiraho. Iri si 100 nguhaye? Ibyo ibijumba, ibishyimbo, amateke, imyumbati, Wowe wongeyemo iki? n'ubunyobwa. Meza amafaranga, meza amafaranga. Ukorera iki se? OK, nawe Ukorera iki? yansubiza, nawe yansubiza. Baja. Mpereza, mpereza. Genda jyana. Uyu si umugore, ni urwandiko. Mpamagara igenge yanjye. Ndumva hari n'umuntu umpamagaye, ariko uriya si umugore we, azambagira mu nzu. Siko nzabyuka nkasanga igitsina cyanjye yakibaza. Allo, allo. Ari umusaza. Ah, gakire, gakire, ndakumva oje. Ah, wabonye ahantu kwiba se man? Ugize ngo Numvirije ahantu ko hari amafaranga miliyoni 20 bagiye kwambutsa hariya ngo za Ruhango. Bori kakaye mwana. Ah, nese yo bag urabizi neza ko yabirimo miliyoni 20? Man, banguka, banguka rero, amafaranga tuyatsindire. Na twa dukahise twibuke. Ah sha, we nta ndakuzi, ntabwo ujya umbeshya man. Ahubwo noneho reka nawe nshaka, mbonye umugore agiye, reka ndebe ukuntu ziriya kariso ze nazo nziba, nazo tuzibye mu makeya. Twibuke, dore rwose akaburi ndabona. Twazigura muri fege man. Rwose numva ndenda gupfa rwose, utwibuke. Sawa. Sawa, amaguruka njye kureba igenge yanjye. Meze bite se? Salamu sawa. Amafaranga ari hege niyo ari kungenza aka kanya ndashyushye. Dore ngaka ari, dore ngaka ari ahantu kari. Ceceka, utuze, pasu pasu. Oya, ariko ninjye uratwara menshi mwana, nese si byakurangira? Nta ribi, igihe cyo nshaka n'amafaranga papa ndayaryaho. 40, 60, niyo natwara mirongo. Wowe, amafaranga y'abandi barayajyanye. Noneho ndapfuye, mana yanjye we. Data yanjye. Umva rero mwana, urumva amafaranga agiye kuguha, ngiye kuyambutsa ahantu ndi bwaze kukubwira. Ndaza kuguhamagara nujya kugenda, urumva? Aya mafaranga uyarinde neza nk'uko ujya urinda ubuzima bwawe neza. Ubwo se nayarenze naba ndinze iki? Aya mafaranga ntagire umuntu n'umwe uyagutwara. Mbega usubiremo, aya mafaranga ntagire umuntu n'umwe uyagutwara. 20. 20. Noneho wowe ndaza kuza ubwire ahantu uri bwaze kuyambutsa uyajya, kuko nawe nakubwira noneho ahangaha tuzi umuntu waba uri kutwumviriza kandi turi kubujya, ntabwo tuzi ko ari sécurité ihagije. Siko bimeze, twagiye. Yewe gakire, mba ndogo mwami, najyaga nirahira ngo ndi gakire, noneho najya nakira. Ehe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, telefone yo ntabwo bayintwaye, nzi ko nayo bayijyanye. Ahubwo mpamagare grand frère. Allo, grand frère, uzi ko aya mafaranga yose miliyoni 20 bayajyanye? Ahubwo se nari nakagera he? Nari nkiri hano hafi, baba barayanshapuje, nanjye sinzi aho nciye, ariko ubwo nkuhamagaye ibintu bigiye kujya mu buryo. Uramuvuna muheto. Iminsi 40 uzi ko yuzuye uyu munsi. Yamaze wese kuba yuzuye uyu munsi, bivuze yuko aribwo turi bwafatwe, ubundi wagire ku bwo imana. Grand frère, uzi yuko amazi atakiri yayandi? Ubwo ari ukuri imenya iminsi 40 yuzuye. Ceceka, si wanzanye muri bino bintu nkubwira. Ariko ashaka Grand frère, nawe uri umusazi. Urabona bariya abantu bakunje isura nka Rugabire yariye, kuko urabona ari buri bwatakire kuriya bakakwemerera. Nose petit frère, tubakubite tubacuritse, tubakubite bahagaze, tubakubite bimeze gute? Ahubwo reka nkubwire, bakubita nonaha tutabakubita bakabura kuduha ibage, twabamugaza bakabura uko bayiduha. Ahubwo reka tuyibake bakiri bazima. Uzi kuri uriya kagabo wagiswa, turetse kubakubita tubanze tubake ibaga yacu, kuko iriya baga urabizi dushobora kubakubita batarayiduha bakaza kuducika. Inoti igacika. Ahubwo kandi buriya ari amafaranga ubundi ari kuza kudukora. Ahubwo reka tunoze umugambi wacu. Muzane amafaranga mubyo sha. Turabyanze. Amafaranga yose uracyemera cyuzuye? Oya, ndumva aremereye nk'akirimo. Reka njye mba nagereranyije. Ko se ubundi Bose oya. Kino Nta muntu ujya urambika amafaranga hasi. Bino bibando byacu bipfuye ubusara. Oya sha, ntabwo byapfa ubusa. Ushaka kugenda se? Ureka. Shana nawe muvande, menya hano aho tugiye gushirira pe. Gashirira amaso y'icyo gati k'inturusu wanjye. Ahangaha se wahanzanye ubundi? Aha noneho mureke akazi naho tugatanga.